izindi nkuru ziri gucaracara ku mbuga nkoranyambaga ni nk'umukinnyikazi wa filime mu Rwanda witwa Linda Pulia. Linda Pulia ku munsi w'ejo ubwo byari kuwa kane ku itariki 18 Ukuboza mwaka wa 2025 haze gusakazwa amafoto ye ko yasezeranye mu murenge n'umusore bamaze igihe bakundana cyangwa se uwo bazarushinga rw'akaramata. Linda Pulia ni umukinnyi wakunzwe n'abatari bake guhera mu mwaka wa 2020. Linda Pulia wamenyekanye muri filime zitandukanye ndetse n'amakubiri atandukanye, ariko by'umwihariko akaba yaje kumenyekana muri couple y'uwitwa Zaba Missed Call cyangwa se Zaba Missed. Amaranye n'uyu mukunzi igihe kinini bakundana by'umwihariko, ariko ntago ari ubuzima bigeze bakunda gushyira ku mbuga nkoranyambaga. By'umwihariko ku munsi w'ejo akaba aribwo byashyizwe hanze. Gusa mu minsi yashize habayeho proposal cyangwa se gutera ivi k'uyu mukunzi, nabyo byaje kujya hanze. Linda Pulia ubuzima bwe bw'urukundo ntago akunze kubushyira hanze cyangwa se kubugaragaza muri rubanda nyamwinshi cyangwa se mu bafana biwe, ariko ajya gutera ivi byaramenyekanye cyangwa se bishyirwa hanze, ndetse no hejuru basezerana imbere y'amategeko byaragaragaye ndetse bishyirwa ku karubanda, rubanda barabimenya. Ntago turamenye ubukwe buzabera cyangwa se mu myiteguro y'ubukwe barimo, ntago turabimenya. Gusa igihe nikigera cyangwa se nibafata umwanzuro wo kubitangaza bagatangaza save the date, tuzabamenyesha hano kuri Taifa Rwanda. Komeza ubane natwe kuri Taifa Rwanda ukurikirana amakuru yacu, ibiganiro byacu n'ibindi. Komeza ubane nanjye, nitwa Elize Taifa. Ndabashimiye cyane, Imana ibarinde.